Abana batiga muraho mwese aho muri hose mu Rwanda mu gihugu cyabibarutse mukomere kandi murangwe no kwihangana mu bihe byose mu byo murimo byose. Uyu ni umusaza Barafinda Sekikubo Fred ubasuhuza ubazirikana uko riyo bwabaga kugira ngo mwese muzasubire mu ishuri muzagane ishuri. Ishuri niyo maso y'umuntu y'ejo hazaza, niyo amumurikira, niyo matara n'amashuri ajya ku bwonko akakumurikira aho ugana bitewe n'aho ugeze ugereranyije n'aho uvuye. Abana batiga mu Rwanda hose nane scholars all ages, ubwo ni abatiga imyaka yose. Abana benshi ntibiga amashuri abanza, ayisumbuye na za kaminuza kubera kutagira minerivare yahinduwe inahindurirwa izina agahimbaza, kandi ngo leta ibahemba ayo ibona ko akwiri. Bityo rero turibaza ako gahimbaza bashitsi cyangwa gahimbaza barimu na gahimbaza kiki ko kumariki iyo se minerivare faranga y'ishuri yandi mayeri mukandi gakore. Ibyo byose byabereye abana kwiga, byababereye inzitizi mu kwega kwa. Niyo mpamvu abana benshi batiga ababuze ako gahimbaza barimu. Ingingo ya kabiri, ntibagira amakayi. Abana b'abanyeshuri ntibagira amakaramu, ntibagira umwambaro w'ishuri. Abana bato ntibagira inkweto bakwigiramo, ndetse no mu rugo ntazo bagira. Abo bana bato ntibagira n'amasogisi bakwambarira muri izo nkweto, n'ibindi n'ibindi umunyeshuri akenera. Icya gatatu, abana bato bakomoka mu miryango ikene y'abakene, ntibagira aho baba. Icyo ni ikibazo cy'ingorabahizi kugira ngo babe bavaho bajye kwiga. Mu mpamvu ituma batiga nuko batagira aho baba, benshi n'imfubyi bakabita inzererezi, bakaba barabayoye babajyanye mu bigo by'inzererezi, bakaba bavukije kwiga amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza, kuri bo bakazajya babyumva mu mateka ntibibagereho, ahubwo baba babatekereje bakabatekereza kwiga iby'imyuga. Kuki bo batize imyuga? Umwana ujye umufata nk'uwawe mu gihe uri umutegetsi uri kuzera imitungo ya rubanda, ingengo y'imari, hajye higa bose. Ikindi, abana bakomoka mu miryango ikennye ntibagira ibyo kurya, barangiza bakabita inzererezi, bakabita mayibo, gasanga bagenda batoragura ibyo kurya hirya no hino in dustbin, mu ngarane zitandukanye. Kandi nyamara abakire hirya no hino mu gihugu baramena ibiryo, bagira ingarane iwa mu ngo. Abo bana ntibagira ibyo kunywa, birumvikana, nta buvuzi bw'indwara bagira, indwara ni zose kuri bo, nta mutekano bafite kuri byose. Muri byose hatazagira ubeshya, uw'umuhemukira wese arabikora bigakunda, kandi bakabishakira inyito ngo ni umujoro n'inzererezi, muri make akaba impfabusa, ntagire kirengerwa, ntagire umurengera ngo kuko ari inzererezi, ahubwo akajyanwa kubihana, gufungwa mu bigo by'inzererezi, ntawo kujyanwa mu mashuri abanza cyangwa yisumbuye makuru na za kaminuza ngo nawe yige aminuze. Bizabe uruzitiro rw'ubuzima bwe n'iterambere rye n'iry'abaturanyi n'imiryango akomoka mikennye azayizamure n'igihugu muri rusange n'umugabane wa Afurika. Bityo rero nje perezida wa Ruda Barafinda Sekikubo Fred, umusaza ukuru, umusaza wavutse akivukira, ndaje ibyo ngiye kubirangiza. Iyindi ngingo, barafungwa, gereza ziruzuye hirya no hino, bafunga abana.
amaboko y'igihugu Rwanda rweje abakuze nibo bakora ibyo kandi bikorwa n'ibyo bitsina byombi bizirika ibitsina byombi barangiza kera ababo n'abakene ngo turajya gufasha imiryango ikene iyakenyite hari abategeka bagombaga kureberera abo bantu ntibakene mumaze kubakenesha noneho mwigize kuruwa ruzi mwigize abatabazi kandi mugiye kubaha ibitabahagize n'ubundi intitwa ntikize mwigize abatabazi bo kuri yisi reka Imana izakora imirimo ya ibyo mutakoze muzituza ubuzima bwanyu bwose mwabigize abategetsi mutakoze ibyo mwagomba gukora ngo aba bakene bareke gukena abo mwitaga bakene mukababyinira hejuru ngo ni abakene ni abajura babibi muvure ibyo bituma bakena mubakurire izo nzitizi bose bakire bo byose bizaterwa no kwiga kwiga ni ukwigana muzabahe ingero nziza bigane mwe abakize mubere kuko mwakize inzira mwanyuzemo ko byatewe n'amashuri mwiza bityo rero n'amashuri n'agaciro kayo mashuri mwiza kazabe ingero nziza kubatarize nabo bagandukire ishuri bose bige ruzabe uruganda ntunganya bwonko bwa muntu ikitonderwa gikomeye cyane ahazaza h'igihugu ni habi ahazaza h'igihugu ni habi mu gihe aba bantu bose kwavuze rugura abana batiga amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza ngo bige bavemo abarimu bakomeye abaganga bakomeye abashakashatsi bakomeye abamenyi n'abinzobere cyangwa inzobere mu by'ikoranabuhanga mu mirimo itandukanye bazabyigishe n'abana ba abuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi n'ubuvivure bw'abanyarwanda n'abazagana abo banyarwanda ikitonderwa gikomeye cya kabiri abo bana nimutabitaho bazasoza banywa ibiyobyabwenge bavemo n'indaya kabuhariwe badasanzwe bakora ibintu bibi bidasanzwe bisabikisha ibiyobyabwenge bazabisangize n'abana banyu muzibyarira haba mu nzira haba ku bibuga by'imipira mu mijyi mu byaro bazabasangiza ibyo biyobyabwenge byo banywa bitera mu rushinge batumagura hanyuma ubwomanzi uburaya n'ubuzererezi imito mibi yose iba muzasanga n'abanyu babyanduye bityo rero dukumire ako kabi kabishi tuzamurana abakene n'abakire tuzamurane umukire ntakajye yimura umukene ahatuye kuko agiye kumwongera umuvuduko w'ubukene aburage n'abana be n'abuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi n'ubuvivu ahubwo vayo uzana amafaranga yawe wubaka igorofa ndende igera ku kwezi kuko uri umukire ariko imiryango ibanza hasi yose kuri iyo sambu y'umukene yose izabe y'uwo munyarwanda nyiri sambu nyiri gakondo asigasirwe yitabweho Imana izabahemba namwe mwabakiremo twese tuzaba dufashanyije umukene azaba dufashiza duhaye ubutaka bwe twubatse igorofa ndende izo hasi muri kavi zizaba iz'uwo mukire mushora amafaranga n'iziri hejuru zose zibe ize ariko iziringaniye n'ubutaka ziri ku butaka zibe za nyiri butaka gakondo kanani y'abanyarwanda izubahirizwe mirere na mirere uyu ni perezida wa Rwanda Barafinda Sekibo Fred legal representative in Rwanda in Africa and the entire world no kwise hose umunyapolitiki mwiza musaza ukuru ureba kure ni inzobere mu mitekerereze misha ya kijyambere muri iki kinyejana cya 2021 umusaza ukuri impanuro nuzumva ukazikurikiza zikuzakugerera mu maro nutazishaka nutazumva nutazikurikiza ibyo bizakugiraho ingaruka mirere na mirere n'umuhanuzi ukuri utabogama udakunda uyu ngo yanguri ukunda bose apana gukunda bamwe cyangwa gukunda benshi kirazira mbarizwa kuri telefone agasaraba 250 78 24 26 22 my cellular number Rwanda president founder and regal representative all over the world basing here in
Africa in my mother country, Rwanda, the country of a thousand hills, founded by Gihanga Ngomijana, came from Bunyoro Chitara Empire in Great Lakes region or in Tarakastrini region. God may and must bless you all over the world, because God is everything. God is all.